Message ni imwe nk'uko APR ni ugutsinda, nta kunganya, nta gutsindwa, nubwo wenda muri football bibaho, turabyemera, ariko intego yacu, APR uburyo iba yiteguye, nta excuse yo gutsindwa. Abafana bo, dufite abafana. Niba mwarabonye match ya Super Cup igihe twari twitabiriye kuri stade, bajya bavuga ngo turabeshya, ariko niyo kuwa gatandatu mwarabonye ko niko mwabonye ko dufite abafana benshi. APR ifite abafana benshi kandi bayikunda, bayiri inyuma. Niba mwibuka season ishize, uzi ko twari guhatana igikombe, tugenda kugeza ku match nk'ebyiri cyangwa eshatu, ariko mwabona ko abafana bitabira. Aho dutangiye rero shampiyona, turi mu myiteguro, igihe cya inkera y'abahizi, iriya yari kwari ukwitegura. Mu by'ukuri abantu nubwo babibonye nabi, ariko umukoci yari mushyashya, abakinnyi bari bashyashya, mwarabibonye. Hagombye kubaho kwihangana kwa coach n'abakinnyi kugira ngo bumve filosofi y'umupira, ariko haza kubaho campaign, yani bamwe muri mwebwe abanyamakuru mugendamo mumobilizinga abaturage bacu, abafana bacu, nako mubacisa intege. Ariko muri iyi minsi babonye ko ibyo twari dutegereje ni ibi ngibi by'ibikombe. Ndibaza ko turajya kugera mu cyiciro cya kabiri cya Rwanda Premier League n'ibindi bikombe, abafana bacu bameze neza. Icyo nababwira rero ni uko bakomeza bakaza. Yego, ni amarangamutima y'umuntu ku giti cye, ntabwo namushyiraho igitutu, ariko nzi ko bazi ko APR itsinda bazagaruka. Rero ntabwo ari igikuba cyacitse. Mu by'ukuri turi mu gisirikare, iyo umuyobozi w'ingabo mukuru avuze nta doute, nawe urabyumva. Ejo bundi muri aha yarababwiye ko chairman wa APR FC ari Brigadier General Rusanganwa Deo, ni njyewe. Ariko mu by'ukuri njyewe mfite izindi nshingano, nyobora diviziyo ya kabiri ikorera mu majyaruguru. Hari ibyo bita akazi ke k'ibanze, kimwe nakita k'ibanze mu Kinyarwanda cyumvikana. Nyobora ingabo, turinda abaturage, dukora n'inzego z'ibanze. Akenshi hari ubwo igihe inzego z'ibanze ziba twifuza cyane, hari ubwo mutazambona, ariko nk'ubu navuye mu gitondo mu kazi, nza aha ngaha kugira ngo twifatanye n'abafana, n'abakinnyi n'abafana, na n'umuyobozi mukuru w'ingabo kugira ngo bashimire. Ni nk'uko ntakabonetse, ariko nagize amahirwe, hari inama nkeya, ndaza. Ibyo rero si ikibazo cyane. APR ndayihagarariye nka chairman, ariko mfite izindi nshingano, akenshi muzambura cyangwa se ntimumbone, ariko ndabiziza ko ari njyewe ukiri chairman, nta kibazo. Afite Nta n'ibanga, nta byihishe biri inyuma. Hari ibyo mujya muvuga ngo APR yateguye, none se n'ejo bundi twarateguye ku gikombe cya Super Cup. Gusa mujye musesengura. Nigeze kubaza ibibazo, Nyirankwitimana niba nabaje cyane, ibyo bibazo mugeze mubisubiza. Niba muri abanyamakuru musesengura umupira, muzakurikirane APR byonyine. Gutsinda si umutoza gusa, habamo n'izindi factors nyinshi. Nk'iki gikorwa kibereye aha ngaha, mu by'ukuri indi kipe yagikoze ni iyihe? Morale bavanye aha ngaha yonyine yiyongeraho 20% ku byo coach yigisha. Ariko icyo ushobora kuvuga ni uko ugiye kudushyira ku munzani na Rayon, tubaye abanyamupira ntitube abafana, imyiteguro yanjye nayo ntibyari byahura na rimwe. Wenda sinjya muri détails, ariko nzayitsinda, nzayisubira inshuro nyinshi cyane kugeza igihe izagera ku rwego rwanjye. Nta marangamutima arimo. Njyewe ni umupira, ni science. Niba ari science rero turebe, ntabwo wazana abakinnyi batanu, batandatu mu byumweru 2, umutoza ni mushyashya, ubahuze n'abari basanzwe bahari ba Rayon. Iyo filosofi y'umutoza, kereka ari magic, kereka ari magie bakora, ariko 90%, 99, nabwiye na perezida wa Rayon turi mu nama ya assemblée générale ya FERWAFA, nawe mbwiye ndagutsinda, kambisubiremo, ngira ngo na radiyo nyine nabwiye ndabatsinda. Njye I believe ko umupira ari science, nta bindi byo kuvuga ngo turabeshya, ngo turatekinika. Ngira ngo mwarabibonye ko twanabatsinda n'umukinnyi wa 12. Ibyo ntabwo ari ibintu nasobanura none ngo mbahe igisubizo. Hagomba kwicara technical team ya coach n'abandi twicarana batuyobora, tukareba. Ariko mwarabibonye ko dushobora kugira ngo dukine ku rwego ruri wa continental cyangwa se CAF. Mwarabibonye ko twavuyemo. Ibyo byose turashaka kongera kwiyubaka kugira ngo dukomeze mu buryo buri, tuziyubaka mu buryo buri technical staff ntirarangira, ntiruzura, abakinnyi kuri uru rwego dushobora kugeraho, uru ni local ahangaha. Ngira ngo byo murabibona ko level turiho turarusha abari aha ngaha mu myiteguro, ariko nabo ndizera ko bazitegura. Ntabwo dukwiye kuba abakompeta gusa twenyine, turifuza ko nabo bazamuka. Na rero mwumva tugize Imana yabona urwego twifuza, noneho tugahangana. Kwitsinda ibitego bine, birindwi, ntabwo turabyishimira, kuko tuzajya ejo bundi tuzasohoka, tuzahura n'ikipe nk'uko twahuye na Pyramide, tuzahura n'indi nkayo. Turashaka ngo tugere ku rwego rw'aya makipe meza. Birasaba rero gutegura technical staff ikuzura, murabizi. Abakinnyi nabo bizaterwa n'abakoci, bazavuga ati mwongera. Ibyo rero bizakorwa, ariko uyu mwanya ntacyo nabasubiza, nubwo dutegereje tubanze tugere ku musozo wa kuwa gatandatu dukina. Hari amateleviziyo, mwari muhari. Ubu si ngombwa, mwamvugira namwe rwose mukayihwitura. Murakoze cyane.